Muraho neza, ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Kristo, abamwemera nk'umwami n'umukiza wabo. Ndabasuhuje kandi abasilamu, nibo tudakunda guhuza indamukanyo. Assalamu alaikum. Bakansubiza ngo assalamu alaikum alhamdulillahi wa barakatu. Simbikoze, okay. Niba ntabikoze kandi umusilamukazi unyumva cyangwa umusilamu azankosore, nshaka kujya mbasuhuza neza. Ni Mama Queen Tuyishimire Vestina. Ya. Ndabashimira uburyo mujya munkurikira ku buryo butandukanye kuri channel yanjye ya Mama Queen Official. Ndabashimira uburyo munkurikira ku zindi mbuga nkoranyambaga njya nkoreraho ibiganiro bitandukanye. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Kuri iyi nshuro nje mbafitiye inkuru ibabwira ko nafunguye indi channel cyangwa se undi muyoboro wo kunyuzaho ibitekerezo bitandukanye by'abantu batandukanye. Naje gusanga muri iyi sosiyete hari abantu badakunda kamera, badakunda na mikoro, bumva bakwicara bakakuganiriza ibyo bakubwiye ukazabibavugira. Hari ibitekerezo abantu bafite, hari inama abantu bafite, hari ibikomere abantu bagendana kandi bumva basangiza abandi, abafite ibibazo bakabona ababagira inama, abafite ibikomere bakabona ababahumuriza, kandi abafite ibyigisha abandi bakabibagezaho. Hari n'ababa bafite guhumuriza abandi bitewe n'ibyo bumvise, bityo rero bakaba batajya kuri kamera cyangwa kuri mikoro. Rero uko ngenda nganira n'abantu batandukanye, byansabye ko nkora channel itandukanye n'iriya ya Mama Queen Official yitwa Mama Queen Official y'indirimbo, nkakora iyi yitwa Me and Me. Ni channel ifite byinshi isobanuye muri njye, kuko maze igihe kinini nyitekerezaho kubw'ibitekerezo ngenda nkura mu bantu batandukanye. Hari igihe muzajya mwumva iby'amajwi nasubiyemo mbara inkuru mbarirano, kwa kundi gukora inkuru mbarankuru. Yes, njyewe nkaza mu ijwi rya Mama Queen, ariko mvuga mpagarariye undi muntu, nkabivuga nkanjye ariko mpagarariye undi muntu, nibyo gukora inkuru mbarirano. Hari ibyo muzajya mubonaho rero by'amashusho, ari uwo twabashije kuganira bwite cyangwa ari nanjye nabikoze wenda uwo munsi ndi kuri kamera. Nishimiye kubana namwe, nishimiye uburyo muzanshyigikira. Ndabizi ko munkunda, ndabizi ko mbakunda. Iki ni igihe cyo kugira ngo tugire icyo tumarira Abanyarwanda. Iki ni igihe cyo kugira ngo tugire icyo tumarira urubyiruko, tugire icyo tumarira abubatse, tugire icyo tumarira abamama, abagabo, buri muntu mu rwe ruhande. Iki ni igihe cyo kugira ngo tugaragaze ibyo dutekereza. Abafite inama bazitange, abafite ibikomere babone ababagira inama, abakeneye ababahugura babone ababahugura, kandi ushaka gutanga igitekerezo cye abona aho agitangira, gipfa kuba cyubaka, gifite icyo kimariye sosiyete nyarwanda. Ni twe bo kubaka, ni twe bo gusana, ni twe bo kugira urwego rumwe tuvaho tukajya ku rundi, kuko ni twe bantu, ni twe bo kugira icyo dukora tukagira ibyo duhindura. Iyi channel Me and Me ni nshyashya. Wowe nshuti yanjye yo kuri channel Mama Queen Official, ndagusaba gukora subscribe hano hantu, ndagusaba kujya ukanda like, share, kandi comment zanyu ndazikeneye. Ndabizi ni ukuri ko munkunda, si ibyo nirirwa nsaba, si iki. Ndabizi ko munkunda, ndabizi ko munshyigikiye, ndabizi uburyo mwagiye mwakira indirimbo zanjye n'ibindi biganiro bitandukanye ahantu hatandukanye ngenda mbibona, ndabizi ko naha tuzabana. Kora subscribe kuri Me and Me, tubane, umpamagare, umpe igitekerezo. Ufite inkuru ayimpe, birahagije gusa kuyimbwira, njyewe nkayumvisha amatwi ntagutunze mikoro, nkaza nkajyaho nkayivugira. Ibitekerezo n'inyunganizi uzajya ubikurikira hano, kuko aba yumvise comment, icyo bavuga barakimbwira. Uzajya mpamagara nzajya nkubwira icyo bambwiye kuri ya nkuru twakoranye. Imana y'amahoro ibampera umugisha, ababyeyi beza, abagabo, basore, bakobwa, ndabizi ko dukundana rwose. Uwiteka abane namwe, munshyigikire, kandi niwumva ibyo nkunda gukora cyangwa se ibyo ndimo gukora ubikunze, unshyigikire, umpe ibitekerezo, Imana y'amahoro izaguha umugisha. Ni Mama Queen kuri Me and Me. Umwami w'amahoro nabahire, ndabizi ko munkunda. Amahoro y'Imana abe muri mwebwe, kandi ukuboko kwiza k'Uwiteka ntikukave kuri mwe, murakarama. Ibuka kandi gukora subscribe, ibuka gukanda share, ibuka gukanda like, ibuka gusiga comment. Ni ukuri ukande kukazogera, ibiganiro tuzajya dukora bijye bikugeraho. Uwiteka kumpera umugisha, ndagushimiye.